Yes, mugahindutse umuntu. Ko ndi mu irimbi. Ye? Ahantu ni hehe ndi? Ahantu ni he uri? Ii, Uri mu irimbi. Nahageze gute? Nese nge ndabizi. Nahageze gute? Mbwira ukuntu hano hantu ngiye nahageze. Umva nyine twumvikane. Oya, mbwira ukuntu nahageze. Umva nyine. Oya. Oya. He, wapi? Cameraman, reba neza, uri kumubona? Njye ndi umunyamakuru. Uri kubona ko kanze nkwereke. Uri kubona ko turi mu irimbi, sibyo? Dore nguyu wa mukobwa, dore nguyu uwagutwariye umugabo, sibyo? Kubera ko nawe urabizi ko warantumye kwa muganga nyine kugira ngo nkurebere uwaba waragutwaye umugabo hano mu irimbi. Hano ni Kibungo. Gusa ibintu byabereye i Kibungo byo ni akasamutwe. Ndaza kubwira cameraman mu kanya azi kuza kwerekana kumva. Navuganye n'umu diaspora andangira hano hantu. Ntabwo nizanye, nazanye n'umu diaspora. Gusa yambwiye ngo ndaguha amafaranga ya essence, ugende ungereyo koko undebere koko n'ibyo umuganga yambwiye ari by'ukuri. Nanjye naje ngera aho bita muri Kibungo, ubwo ni muri Ngoma. Banyereka ahantu hafi hari ahantu washyingura abantu, ubwo ni ku irimbi. Ariko ikintu nsanze ku irimbi, nge ikintu nahabonye, naje ngeze ku irimbi, ikintu nahabonye inyamaswa. Namwe muraza kuyibonera, mumbwire inyamaswa ni bwoko ki. Turaza no kubwira cameraman aze kureba, aze kwegeza imva neza arebe. Njye naje gusanga hariho inzoka. Rebe, njye bambwiye ngo ndaza gusangayo umuntu, ariko njye nsanze iyo hari inzoka. Ubwo rero ntabwo nzi uburyo iyo nzoka yaba yahageze n'uburyo yahageze. Njye ndaza kuvugana n'umuntu wantumye kugira ngo aze kuza kumbwira byifashe gute, cyangwa se abashe kuvugana n'umuntu wabashe guteza iyo nzoka kugira ngo ize kuhava, niba ari inzoka, niba ari umuntu. Njye bambwiye ko ndaza kubona umuntu, ariko ndi kuhasanga inzoka. Ni G1 wanyu, ndagira ngo ukore like, share ndetse na comment. Ikindi, ntibibagirwe subscribe kuri cameraman wanjye. Aho tujyana haba hatandukanye. Nyabona nidupfa natwe muzatwibuke nk'abandi bose, kuko tuba twitanze kugira ngo tubamenyere amakuru ku gihe, cyangwa se tubagerere kure. Ni wa muhungu wanyu. Reka tuze gukurikira, reka nze mpamagare umuntu nanjye wampamagaye, ndebe uko bimeze kugira ngo abashe kundangira neza, kuko njye ndahageze, njye nsanze hari imva zitandukanye. Ariko igitangaje nuko mbasanze inzoka. Njye ntabwo nayegera kubera yuko njye nitinyira inzoka. Gusa njyewe ibintu namaze kubona hano hantu, reka akatishe gatoya, reka mpege ase kuko gukata mu mva koko. Yes we, nyagasani. Cameraman, uri kuyibona mwana? Ntabwo njye ndi buyegere iyi, ntabwo ndi buyegere tu, ahubwo kamamagare muganga. Sha, ibintu ntabwo bizorandagaza. Nimwumva imva imwe, ebyiri, Yesu nyagasani. Sha, rubanda banatinyuka pe. Muganga se noneho aramfatara? Yesu we, Yesu mana nyagasani, mbega ikintu! Alo? None se muga, ibi ni ibiki koko? Njyewe nakubwiye ngo unyereke ikimenyetso mbone gukireka uriya mu diaspora. Nese ubu ndamwereka inzoka muga? Nese muga, ndamwereka inzoka nyine? Umuntu yambwiye ngo ngende mushakire umuganga wize akumunga, nawe uri umugome. Nese inzoka koko nagezeyo muga? Ndi kumva muga, ndi kumva, ariko nyine nese ndamubwira inzoka? Ubutaka. Mutero ubugira gatatu nyagasani. Nese muga ninsimbukira se? Nese arahita ahinduka muzima se basi? Yesu, Yesu nyagasani. Ubutaka inshuro ya gatatu. Koko nyagasani. Muka kiri kunyeganyega. Yesu we. Yego ko nyagasani. Yesu, mugahindutse umuntu. Ko ndi mu irimbi. Ye? Ahantu ni hehe ndi? Ahantu ni he uri? Ii, Uri mu irimbi. Nahageze gute? Ese njye ndabizi. Nahageze gute? Mbwira ukuntu hano hantu njye nahageze. Umva nyine twumvikane. Oya, mbwira ukuntu nahageze. Umva nyine. Oya, wapi? Umva nyine twumvikane. Oya. Ese uri kumfata gutyo? None nageze hano mu irimbi gute? Nyine ndikubaza wageze hano mu irimbi gute? Nanjye nibyo ndi kukubaza. Nyine hari uwakugejejemo hano. Mumbwire. Ese ndamuzi. Okay, reka nkubaze. Uyu muntu mugabo uramuzi? Yego ndamuzi. Mupfana iki? Ni umugabo wanjye. Ni? Ni umugabo wanjye. Ni umugabo wawe kuva ryari se? Ehe. Ni umugabo wanjye. Muziranye hese? Tuziranye kandi ari umugabo wanjye. Muziranye nyine gute? Imvira we. None se umugore n'umugabo baba baziranye gute? Nyine mwahuriye hehe? Twahuriye he? Twahuriye muri Matewusi. Matewusi? Mwagiye gushopinga. Cyane. Ubu ngubu hari umuntu atanze ikirego rero, nawe wakugijije hano. Njye rero kanze muhamagare video call, sibyo? Arebe kamera twe dutange tuvuye mu irimbi ho gatoya, sibyo? Duhagarare nka hano, sibyo ra? Oya, njye reka muhamagare video call, sibyo? Uvuge impamvu wageze hano n'uburyo wabonyemo uwo mugabo, sibyo? Ese umugabo umara igihe kingana iki? Tumaranye imyaka 3. Imyaka 3 yose? Imyaka 3 yose? Mukundana cyangwa se mubana? Yego. Ano? Muraho neza? Muraho neza. Nge ndi umunyamakuru. Kamera mareba neza uri kumubona? Nge ndi umunyamakuru. Uri kubona ko kanze nkwereke. Uri kubona ko turi mu irimbi, sibyo? Dore nguyu wa mukobwa, dore nguyu uwagutwariye umugabo, sibyo? Kubera ko nawe urabizi ko warantumye kwa muganga nyine kugira ngo nkurebere uwaba waragutwaye umugabo, nyine story ni ndende. Harya ngo umugabo mwabanye gute? Wadusubiramo tukumva ukuntu story byagenze. Yego. Wabaga muri Canada. Yego. Umugabo nyine twabanaga. Yaje mu rugo nyine agiye mu Rwanda. Yaje mu Rwanda avuye muri Canada. Yego. Aza kumbwira ko agiye mu kazi nyine gukorera mu Rwanda. Ndamwumva nyine. Ndavuga ati buriya agiye mu kazi. Urabizi iyo umugabo agiye mu kazi bamutegereza akavuga ati agiye guhiga wenda azagaruka. Yego. None naje kumenya yuko nshatse guhera mu Rwanda. Niyo mpamvu noneho wantumye ku muganga kugira ngo akurebere uwaba waragutwaye umugabo. Yego. Umurebere nyine umuntu waba wari umugabo wanjye, nshaka kumenya nyine ikibazo cyaba cyatumye umugabo wanjye nyine amutwara kandi mutegereje nzi nk'uwagiye mu kazi. Okay, ahangaha turi kumwe n'uwari gutwara umugabo, reka muvugane dore nguyu video call rega. Niko madam. Niko. Kararuganya musajya mubura kwita ku bagabo banyu mwandaya mwari mwebwe babate umva hari icyo yakuburanye ubwo nimba yarakimbonyeho we urasetsa twa amakuru ufite. Jewe umbwira iki? Umva nawe uri indaya wasize umugabo ngo ugiye ngo gushaka ngo ubutunzi urasetsa. Abana turahari we. Turahari. Mwari gutwara abagabo b'abandi se? Abagabo b'abandi yazamuziritse ku nshimangizo. Okay. Azamuzirike ku nshimangizo. Njyewe namukuye iwe se cyangwa yaransanze. Yego madam. Yaragiye kuduhigira ubuzima nshaka kugira ngo ariko muganga nambwire ukuntu ibyo bintu bimeze ariko. Wallahi ko watinze se? Ya nyine uri kubona njyewe ndi hano muganga niwe wantumye hano, muganga ntago twazanye, njye ndi umunyamakuru nyine nkuko wari wantumye. Okay. Ariko muganga twavuganye kuri telefone byose nyine yabikoze. Uyu muntu naza kukohereza video kuko video nakeka cameraman wanjye yayifashe neza, naza kukohereza video ukuntu byagenze, ukuntu njye naje mageze masanga inzoka, ntago nari nzi ko ndasanga inzoka, wenda ngira ngo ni ikintu nyine cyahageze, inzoka zisanzwe nyine. zo mu irimbi cyangwa se wenda z'ahandi hantu. Ariko nyuma nje kuvugisha muganga, arambwira ngo nze gufata ngo ubutaka mbukubite kuri icyo gituro. Nyuma yaho nibwo havuyemo umuntu. Niba yavuye mu gituro, niba yavuye hejuru, niba yavuye mu nzoka, njye ntago mbizi, ariko njye ndabishyira ku karubanda, Abanyarwanda bose babibone. Ariko mbihanize abantu batuma abantu ngo ntumye umunyamakuru, mujye mwihamagarira muganga. Ndaza gushyiraho nimero za Ako kagore ni akarozi, ni akarozi. Ahubwo nawe ndaje muhagurukire we, arebe ko karashika zigomba guhangana. Nta nubwo yandyamana kugira ngo ubyumve. Ego ko umva, kereka iyo aba waruje none nkakwereka. Oh, yeah. Eheye. Umva nyine. Muganga yakweretse igihamya. Ubwo nyine yarambwiye yuko hari andi mafaranga hari amafaranga nyine yandi ngo wamusigayemo, kuko yaramuhaye ya yandi ya mbere nyine yo kugira ngo akwereke umuntu wa nyawe. Uri kumva? Ubwo nyine ari amafaranga ngo wamusigayemo ngo $300, ngo uraza kuza kubimwoherereza kugira ngo nyine ngo wongere akugarurire umugabo wawe, sibyo? Yego. Ubwo niba uraza kuyacisha kuri nimero yanjye cyangwa ndaza kuguha nimero ya muganga uze kuza kuyamwohererezaho. Hari ikibazo? Nta kibazo, namba amafaranga ndayamara kubona umugabo wanjye agarutse. Nawe ubona kubera ko mfite umupuru urenze uwawe. Ufite iki? Umupuru urenze uwawe ra. Ay. Umbwiye? Ntago ayandusha. Oya, nta kibazo, amafaranga nibaza kuyamuha. Ubwo nyine wowe nta kibazo, ndaza kuguha nimero ye. Ubwo ngewe ka nsigaye ndigane n'umukobwa, ariko nyine ngira ngo wenda ibintu byose wabibonye. Bantu mudutuma, abandi ba diaspora, nge ndaza gushyiraho nimero ya muganga, muze kumwihamagara. Cameraman turaza kuza kuyishyiraho, baze kuza kwihamagarira muganga. Reka nkureke rero, ubwo amafaranga ndaza kubona uyamaye. Hari ikibazo? Nta kibazo, mwakoze. Urakoze cyane. Niko wabonye umugabo kiryoshye. Bawita umupuri, bro. Umupira ni ibiki? Umupuri sirawuzi? Wapi, njye ntabwo mbizi. Uyu ni nani? Esu nyagasani, none niyo mpamvu atwa umugabo w'abandi. Umugabo. Kankubwire, sibyo? Nkugira inama rero, ahantu bati Kibungo niho wageze. Ese ubundi mbere yo kujya hano wari uri hehe? Ngenda nibereye mu rugo. None wageze hano gute? Nahisanze, ahubwo iyi nda y'umugore tugiye guhangana bya nyabyo. Oya se, kandi ubwo muzongera mumagare ngo byagenze gutya na gutya. Ariko wagiye ureka none se ubu wowe ari nkaho ubyutse ukisanga mu irimbi, waryamye neza, umugabo nta kiziriko namushyizemo. Ariko n'imyenda imeze nk'iyo kurarana ariko. Nese se ubibona, umugabo nta kiziriko namusizemo, yarizanye ndamwakira, sibyo? Yewe sinari nzi ngo afite undi mugore. None warambaza iki? Oya, ariko umugore we aragaragaye. Nyabona kankugira inama, sibyo? Sinzi niba unduta cyangwa se nkuruta, ariko ibintu mboneye hano, uzi ko wavuye mu nzoka? Nako sinzi navuye mu mva cyangwa wavuye mu nzoka, kuko njye naje mboneye inzoka. Abanyarwanda bose bayibonye, sibyo? Bayibonye ku karuga. None ugiye guhangana n'umuntu waguhinduye inzoka? Umva, aho yagiye se njye n'amaguru ngerayo kugerayo. Karaba cameraman, none bagiye guhangana. Bya nyabyo, byeruye, biri official. None se umugabo wamuretse koko? Oya, tugomba guhangana nk'uko yabishatse, nkamwereka ko ndi karashika imurenzeho. Njye rero, Banyarwanda, Banyarwandakazi, nimero ya muganga ndayishyira ku kiganiro, uzamwihamagarire. Ibintu byo kuza wenda n'ukeneye itangazamakuru, nanjye ndi gufata ikiganiro kugira ngo nanjye nibonere views. Yego, nibonere views, ariko ibintu byanyu byo kunzana mu marimbi ngo haba ngo inzoka, ngo umuntu irebye ibintu, wapi, sibyo? Mubigabanye. Ese ugiye guhangana n'umuntu nese ko yabonye umugore we? Hasi undi we, ko numva urimo uransakuriza, ni njyewe zanye Uratwite wowe? Mbabarira, mbabarira, ndatwite. Dore none ngo ndekure umugabo. Umva, bazakurabure. Ariko namuteye inda mbere yawe. Bazakurabure, ibyo birandeba? Ibi ntabwo bindeba, nta gitinda amazi. Nta giki? Gitwaza ikindi amazi. None ra ubimenye. None ubwo mugiye guhangana? Byanyabyo. N'ibintu uboneye hano. Njyewe Ugeze mu irimbi ahari Ikibungo. Njyewe iwacu urahazi? Wapi. Uganda, bro. Ikibungo. Ikibungo. Niyo mpamvu ushaka guhangana rero. None se Ikibungo barusha Uganda kuroga? N'ibinanga nzamugira Tanzania cyangwa mugire muri Congo. Ariko se ubundi tuvugishe ukuri, sibyo? Iki se? Tuvugishe ukuri nk'abantu bakuru. Nanjye ndi umuntu mukuru, sibyo? Undi uriya mugabo niki gituma muri kumukunda mwese? Aho uriya mugabo siko nazi gutanga keyara. Serious? Urasetsa ko. Niyo mpamvu wamutsimbarayeho, none nawe akaba amutsimbarayeho. None. Umugabo uza akaguhereza 300,000 ati, akira mugore mwiza, ajya guhaha icyo ushaka, wamurekura ushingiye ku cyo? Ariko Naho mu buriri simbwira mwiba. Mu buriri ido, Yesu we, ni ruzungu. Ehe. Wareka umugabo wawe, ko umugabo w'abandi koko? Ariko ubundi wowe wumva ute? Ubwo ejo muzantumira ngo kanaka yageze mu giti, ejo bundi muntu umira ngo kanaka ngo ntubaza. Wapi. Uri se Njye nzamukubitisha inkuba. Mu izina rya Yesu, none inkwa. Yangize inzoka, njye nzamukubitisha inkuba izuba riva. Ariko nawe rero, aho kugira ngo wige, uri guhangana. Oya. Ubundi mangara ngo uhangare. Yesu nyagasani, none se ubwo? None ubwo iki? Cameraman, reka nsezere Abanyarwanda, mbabwire ngo amakuru yacu ni akagaruka. Nyina nje kwifatira views, ariko ibintu bibaye murabibonye, ibintu byo mwirimbi buri munsi, buri munsi ibintu byo mwirimbi. Nyabuna basi abantu badutuma muya mujye mushyiramo imiyaga. Wenda uyu munsi yampaye aka essence, arambwira ati fata n'impamba muvandimwe wanjye, kuko ni umukobwa nyine, avuga ati bro wanjye, ariko ngirayo hano hantu byibuze umenyere ahantu umugabo wanjye yaba yaragiye. Dore ngo uyu mukobwa wajyanye niyo nako niyo mu ajya umudamu, uwo mukobwa. Ese ubwo urumva ndi iki nyine niba naratwaye umugabo w'abandi? Ubwo ni byose, ubwo niwe watwaye umugabo w'abandi. Ngira ngo sister nawe urashubijwe, ndabikweretse. Igisigaye ni ukuza kwishyura amafaranga y'abandi, amafaranga ya muganga wari wamusigayemo. Nawe ejo ntazumva ngo byagenze gutya, mwapfiranye ubusa. Dore nguyu, igisigaye ngo ni ukumugarura umugabo we. Ariko uyu nguyu kuzana ihangana ngo ejo n'ejo bundi ngo azamugira Tanzania, Tanzania Sumbawanga. Aho kugira ngo amutware bose nabica. Cameraman, ciao ciao, ndabakunda. Like, share ndetse na comment. Makuru yacu nagaruka ni Igeno Media TV.